Aha ubu ngubu mba maze guteka. Maze guteka, mvuga ngo reka mbanze niyiteho, ariko hano mfite ka cyayi, nze mbanze korera umuti w'icyayi. Abanyamugisha, hari ukuntu muba mwangiriye neza mukampa amafaranga, niyo mpamvu rero mba ngomba kuyarya ntuje, nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza. Ni ibintu bijyanye no kunywa amayoga yo rwose wapi, sinjya nkunda amayoga. Tangira gutya nkinywera ka mukaru, ahangaha haba harimo ka cyayi kameze neza cyane. So ni ukuvuga rero abantu, ineza Imana yangiriye muri kureba se hano dodododo, mba nibereye mu nzu irimo ikintu cyitwa amamodoka, Elitiret and Sell Limited, wahabonye? Dore ifoto y'umwami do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 , uriya ni Mr Peace, reba do Mr Peace, Mr Peace kabisa. Rero none se haza ibyo se? Ni abapeti bo mu rugo bari kugomorora ahantu amazi. Imvura iri kugwa ari nyinshi hano. Niba uri umunyamugisha rero ushaka kugura imodokari cyangwa se ushaka kugura inzu n'ibibanza, ushaka ikibanza, mpamagara nk'uko abyaramwe. Buriya mureke twishakire gakondo hano mu isi. Kugira ngo ugire gakondo hano mu isi rero, ni ugushaka ubutaka, ukagura ubutaka no guha ikibanza. Nubwo waba ufite miliyoni 1 wabona ikibanza kabisa mu gihugu cy'u Rwanda. Muri Kigali ho rwose udafite miliyoni hejuru ya miliyoni 20 biragoye ko wabona ubutaka. Rero murabona mba nibereye muri ghetto, ahangaha niho byose bibera. Studio narayiberetse ibamo hariya. Ndashaka ko tuzajya dukomeza tukajya tuganira buri munsi buri munsi, ku buryo nta rungu muzigera mugira, nanjye ntazigera ngira irungu. Kandi kubera ko mbafite ni umugisha ukomeye cyane, nanjye kuba mufite ni umugisha. Tugomba rero kujya duhuza, tukungurana ibitekerezo, tukiteza imbere. Hari abantu bajya bakunda kumbaza ngo: "Ariko se uri umukomisiyoneri?" Cyane, ndiwe. Ngenda umubroker, curuza amamodoka, yego, ariko sindatanya kujya muri Korea kujya mbarangurira, kuko abayazana ariko ni njye babinyuzaho kugira ngo nyacuruze. Ndabakunda cyane. Rero ndabona utwaka turi gutogota, turi gutogota. Mu kanya ngiye kukurira ikintu bita imvange, nyikubite mu gifu. Shimira Imana ndetse namwe abanyamugisha muba mwaragize gutya muvuga ngo "Mr Peace baho". Rero mureke mbeho kabisa, kandi namwe mubeho, kandi Imana ibatize kunanga.